Dore zimwe mu mfunguzo z'ingenzi zishobora gufasha abashakanye gukomeza urugo rwabo. Reka duhere ku ya mbere ariyo gusangirira hamwe. Nibura igihe mwabashije gutaka cyangwa mwese muri mu rugo mugerageze musangirire hamwe. Umuryango mwicare ku meza mwese musangirire rimwe aba ari ikintu cyiza ni kimwe mu bintu bigize umuryango kandi byubaka umuryango cyane. Yego arye bidashoboka bitewe nabona ubuzima bwa buri munsi tubamo dushakisha umwe agataye amasaha undi agatabwije cyane yego bibaho. Ariko iminsi irindwi y'icyumweru gerageza pasi ugire umunsi wagenera umuryango muvuge ngo turasangirira hamwe uyu munsi. Bigerageze. Reka mbabwire ikindi kintu cya kabiri. Ikintu cyitwa telefone. Telefone iri mu bintu biri gusenya ingo cyane. Uvuye mu kazi wageze mu rugo wihereye kuri telefone. Wa wundi mwashakanye nta mwanya umufitiye. Nimba mufite n'abana nta mwanya bafitiye ngo munaganire. Uri kuri telefone wakomereje akazi bega telefone yabaye telefone. Gerageza. Nimba wageze mu rugo telefone wishyize ku ruhande uwo mwanya ugenere abo mu rugo rwawe. Uwo mwanya ugenere umufasha wawe. Iyo telefone irimo irakora ibintu bibi hano hanze telefone yabaye telefone gusenya ingo. Gerageza urebe ko uyu mudayimoni wa telefone wamutsinda. Ndagusabye telefone ntikusenyere urugo. Akandi kantu mutagomba kwibagirwa kandi. Igihe cyo kuryama, gerageza muryamire rimwe. Nimba byabashobokeye. Hari abo bidashobokera kubera ko navuze ibya buno buzima turimo, ariko nimba mwese muri mu rugo, ni muryamire rimwe. Mugire mu buriri icyarimwe. Uko byagaragaye ko ubushakashatsi bwerekanye ko 75% by'abashakanye ntibirirwana. Ubwo rero niwo mwanya muba mubonye mugerageze muryamire rimwe kugira ngo nibura mubone umwanya wo kuba mwaza kuganira mugeze mu buriri. Mubone umwanya wo kuba mwapanga izindi gahunda zose z'urugo, izindi gahunda z'iterambere ry'urugo n'ibindi mwifuza kugenda mugeraho. Ni muryamire rimwe, icyo kintu ni ikintu cyiza cyane. Mu gihe mwageze mu buriri, mushobora kandi kuganira. Kuganira neza nta mpaka, mbega nta rwaserera. Mukagipanga imishinga yanyu mu mutuzo, nta bintu by'induru. Kuba bishoboye, mushobora kujya kogana, yego, mugasirita na bimwe bitagusirita, ukamukora akamasaje cyangwa se ukawaza kumusiga amavuta nta kibazo. Ibyo nabyo twabibona mu rwego rwa rwego rwo gutegurana. Bamwe bavuga ngo nibo bategura ngo ntibagira bate. Ubwo nabwo aba ari uburyo bwo gutegurana muri cya gikorwa cy'imibonano muba muri buze kugira nyuma. Ni ikintu cyiza cyane ushobora gutegura namugeze muri ubwo buryo bwo kujya kogana. Yego. Mushobora kandi guhoberana, gusomana, gupfumbatana. Ibyo byose ni bikorwa byo gutegurana. Mukaza kujya muri cya gikorwa mwese imibiri yanyu yiteguye. Ibyo ni gute wambwira ngo urwo rugo rwaruzwa n'iki kugubwa neza? Nta na kimwe cyabuze urwo rugo kugubwa neza. Kandi igihe mufite umwana muto yageze mu mezi runaka, si ngombwa ko mukomeza kurara hamwe kuko si byiza ku mwana. Mushobora kumushakira akaberiso ku ruhande. Nako yageze mu myaka nk'ibiri gutyo cyangwa munsi ho gatoya, mumushyira ukwe mu cye cyumba. Sinywa ku mwana abona ibyo bintu ntago wabikwiriye pe.